Ka kabogisi rero ni kano karangiye, hano karuzuye ariko ndagira ngo mbereke uburyo nagiye ngakora kataragera kuri uru rwego. Twari udukoni dusanzwe, ni utubaho tubaje, muratubona ko twari dusanzwe twarakoresheje ariko ndaruturekupera. Hano rero ni umugwegwe nagiye nzengurutsaho kugira ngo kagaragare neza. Urabona mbere ukuntu kari kameze kakiri kakabaho nyine, ariko ndavuga nti reka ngerageze gukora kaze gusa na kariya kabogisi. Rero nshyiraho uwo mugwegwe kugira ngo kabashe kugaragara neza. Murabibona ko hari itandukaniro ry'aka kabaho uko kagaragara, ni urubaho rusanzwe ariko itandukaniro ribonetse maze gushyiraho uwo mugwegwe. Washyiraho ikindi kintu ushaka, washyiraho ikirere, washyiraho umurunga, yego. Ngaka rero k'agakarito ukuntu nagiye nomeka tuno tuguru kuri buri ruhande kugira ngo kabashe guhagarara ntagateretse hasi ahubwo kari kuri turiya tubaho. Urabonamo ko gasa neza, washyiraho ikintu ushaka, waterekamo ikintu ushaka, ntago cyapfumuka kuko karakomeye mo imbere, muribuka ko nashyizemo akabaho akandi gakarito gakomeye. Aha rero ndahatinda, murabona ko hari akaguru kamwe nashyizeho umurunga, akandi nshyiraho umugwegwe, nshyiraho n'ikirere. Nshatse kukwereka yuko icyo washyiraho cyose, wakoresha umurunga, wakoresha umugwegwe, wakoresha ikirere, byose byaguha icyo wifuza. Ntimugire ngo hari indi mpamvu naba nagakoze kuriya, kwari ukugira ngo nkerekane koko ko byose bishoboka. Rero aka gakarito uko nababwiye karakomeye, ntago kariya k'imbere kahita kagwamo hasi, karakomeye waterekamo icyo ushaka. Na teremusi y'amazi yajyamo kandi ntigwe, washyiramo imbuto, washyiramo icyo ushaka, washyiramo ibitabo se, ushobora kugashyira mu cyumba, ushobora kugashyira muri salo, ugashyiramo ibyo ushaka, donc utuntu twawe tw'ibanze tudashobora kugira. Dore hano nari nshyizemo ibumba, ni akantu nari nshyizemo kugira ngo mbereke ko byose bishoboka, nshyizemo n'icupa rya huile d'olive, urabona ko nabyo nta kibazo, waterekamo ikintu ushaka wowe ubwawe wishakiye, apana ibyo kuvuga ngo donc icyo wumva wowe cyagufasha, icyo ubona donc kikuremereye ukuntu uhita ukibona, akantu kihuse wagashyiramo. Urabona ko kagaragara neza, urabona ko kagaragara neza, nshyizemo n'umuneke nubwo nshyizemo mikeya ariko ni myinshi yajyamo, imbuto zitandukanye, amaronji, washyiramo n'amapera, washyiramo, ushobora no kurambikamo igisheke, igisheke kirimo hano cyaryoha cyane kurenza, wagishyiramo ibintu bikamera neza, ushobora gushyiramo na teremusi irimo amazi byakunda, wenda ari nko mu cyumba ushaka kugira ngo nubyuka uhite winywera utwo tuzi dushyushye, wagashyiramo, n'agakombe, byose birashoboka, ngaho rero namwe nimugakore.